none umubaza icyifuzo uwo musore yifuza ko ico namuhana ura musore ambira ko ura mukobwa namufunga igitsina ana twitinda ngo yambwiye ngo ninda yameza uyibye telefone ngo ngo neza neza pe barahapfuka ya nimve ngo ni telefone namufunga ngo bibirino ukicara ugafata umuntu ukamufunga igitsina kigafungana burundu tu iryo nibanga ryanje rwose ndabikora ndabikora nubwo waba uri muri Amerika niho kure ntabwo ukaba mu Burayi niho kure umugore we waramusize iwacu ntabwo yaguca inyuma ngo bishoboke ntibishoboka ntibibaho kubera njyewe wanyohereza ifoto yawe uri muri Amerika ukayinyohereza kuri WhatsApp bamara kuyinyohereza njyewe ahasigaye njye ngagukorera ibyawe nkakurindira urugo rwawe ukarurinda neza ntuzacibwa inyuma ngo pe birangira abyimbye nagiye rero ndareba ngiye ukuntu nakibonye mu buzima ni ikintu cya aho mwiteranyiriza igitsina nti Yes bakunzi ba Kigali 250 mbahaye ikaze cyane nizere ko mumeze neza aho muri mu mpande zitandukanye z'isi nshimira abantu mwese tubana umunsi ku munsi abantu mwamazo kanda subscribe muri abantu b'ingenzi cyane ndetse n'abantu muduha ibitekerezo muri comment n'ukuri turabashimira cyane murabizi rero ko tubagerera ahantu henshi hagiye hatandukanye inkuru zihutirwa cyane murabizi ko tudatangwa uyu munsi rero ngamenye cyangwa se mwabonye inkuru ya caracaye ahantu hose mu Rwanda nta hantu itageze ndakeka inkuru y'umukobwa waje kuba yahemukira umusore cyangwa se umugabo akamuhemukira naho umusore akaza kumuha igihano nawe kitoroshye cyane aho yaje kuba amufungisha imyanya ye yibanga uyu mubona rero kuri kamera zacu n'umubyeyi ari nawe muganga wabigize mu ruhare sinzi nimba ariko ndi ubivuge wabashije gufasha uwo musore ari impamvu twamugezeho ngo tumuganirize muze mbere na mbere ngo haye ikaze kuri cano yacu muraho neza muraho namwe mumeze neza tumeze neza cyane nta kibazo yego noneho ndaza kugusaba gatoya utangire wibwira abantu badukurikanye muri uyu mwanya ngiye nitwa Rusine Jean Bosco kaba ndumuvuze gakondo Yego Rusine Jean Bosco akaba ari umuvuzi gakondo. Rero ndakubita mbangura impamvu yatumye tuza kugushaka hano twabonye inkuru y'umukobwa wahemukiye umusore noneho umusore aza ngo kumuha igihano nimba ari igihano nimba ari ukumuroga sinzi ko ndi bubyite uraza kubidusobanurira nk'umuvuzi amufungisha imyanya ye yibanga ubu ngo b'umukobwa ameze nabi cyane ariko tuza kumenya amakuru y'uko uwo musore ari we wabimufashijemo muri rusange tukifuza rero ko noneho waduha inkuru yawe ukatubwira kuntu byagenze mu by'ukuri noneho tugaha abantu inkuru yuzuye atari ibihuha uko bimeze uriya musore yaje kugera iwanjye Iwanje kwa Rusine yego aza kumbira ko hari umukobwa baganiriye yego amaze kuganira bararyamana umukobwa mwiba amafaranga 2700 mwiba na telefone yego aza kunsaba ikibazo cyo kuvuga ngo ni muhanira ura mukobwa wowe uhana uwo mukobwa nje pandura mukobwa noneho mwemerera ko namumuhanira koko yego noneho umubaza icyifuzo uwo musore yifuza ko ico namuhana ura musore ambira ko ura mukobwa namufunga igitsina ariko mubwira ko ntagifunga igihe kirekire ko ntagifunga igihe gitoya maze kugifunga noneho ubwo ura musore ura mukobwa agiye agasaba ura musore imbabazi namufungura ariko nasize akanya ko kuja yihagarikiraho no kuva ngo umusore we yaraje kugana arakubwira ati umukobwa aranyibye anyibye telefone anyibye n'amafaranga ati ndashaka umuntu kumufunga igitsina ibyo nawe wemera ko wabikora nemera ko nabikora kandi ndabizi ako se hari hari abantu banarebye inkuru bahita bibaza ubundi ibintu wa mugani bishoboka gute wowe ukicara ugafata umuntu ukamufunga igitsina kigafungana burundu tu iryo nibanga ryanje rwose ndabikora ndabikora
none se muga uyu mukobwa uyu musore waje akakubwira ngo uyu mukobwa yitumufunga igitsina uhaba hari ubuhamya bundi waje kubanza gushaka ku ruhande ngumenye nimba aterewe he mu cyo umukobwa wenda wasanga uyu mukobwa yararenganye ntabwo umukobwa yarenganye nje nabirebyo mu miti nkoresha none nsanga koko umukobwa yari byura musore yego nsanga yaramwibye 2007 na telefone niyo nsanga ntacha umukobwa afite ntabwo nagumbye kumufunga imyanya ndaga gisene yego ubuse abantu ntago bazajya bakugana bashaka guhemukira abandi bawakoresheje wenda ubwo buhanga bwa ufite ukaba wahemukira abantu muri rusange nubwo waburi muri Amerika niho kure ntabwo ukaba mu Burayi niho kure umugore we waramusize iwacu ntabwo yagucinyuma ngo bishubuke eh ntibishoboka ntibibaho kubera njewe wanyohereza ifoto ya uri muri Amerika ukayinyohereza kuri WhatsApp bamara kuyinyohereza njewe ahasigaye nje ngakukorera ibyawe nkakurindira urugo rwawe eh ukarinda neza ntuzacibwa inyuma eh ngo pe ku buryo ubu ngubu nje tukaganira neza nkubahereza ibyumbwira naba mvuga nti umugore wanjye cyangwa se umushiri dukundana nta gashobora kunca inyuma ntibyashoboka pe nese bigenza gute nimba atari ibanga cyangwa nibanga ryawe cyangwa ibanga ryanjye none se nari kubwira nibanga ryanjye nibanga ryawe yego hanyuma se nari ndimo ndakubaza nti abantu ntibazitwaza wenda ubu bushobozi ufite bakaba bahemukira abantu wenda nkaba naza nkakugana nkakubwira nti hari umushuti wanjye witwa wenda Jean Paul ndifuza ngiye kumunshira kaguru nta n'ikintu dupfa nta n'ikosa yankoreye nkaba nakugana kubera ko nimba n'uyu musore yarakugannye ukabasha guhana uyu mukobwa numva ko nanjye nje nkubahiriza ibyo umusore wamubwira kubahiriza ko wamfasha kugira umuntu nabo umuntu runaka nifuza nje ubwanjye nje nkoresha imiti njewe Yego. Nibuje ukambira uti naka yangiriye nabi, ntimanza nabiriba nasanga kuko yakugiriye nabi, ico wifuza nkagikora. Nasanga atakugiriye nabi nkakubwira ngo igendere. Wowe uhita ubibona byose ko ndabibona nje mu bushobozi bwanjye. Ukayibona ko ari ukuri cyangwa atari ukuri. Nkabona niba umubeshera nkakubwira ngo uramubeshye. Igendere. Yego. Rero umuganda ndaza ubwo ndaza guprofita naje nje ko azibaza cyo umukobwa ariko ndaza kugenda nkubaza n'utundi tuntu ku ruhande uranyihanganira ariko nkiri kuri uyu mukobwa none se amaherezo y'uyu mukobwa azaba yahese igitsinage kigiye guhama gifunze uraza kumufungura amaherezo ye arabaye kuko abantu benshi imihanda yose video zanjye zicaracara abantu baramusabira imbabazi bakavuga ati nibyo yarakoshije wenda yarahemutse ariko akwiriye imbabazi nk'ikiremwa muntu Amaherezo y'uriya mukobwa rero kugira ngo nje muri kure nuko yagenda agasaba imbabazi uriya musore yaje guhemukira akamusubiza ibye yamara kumusubiza ibye uriya musore akaza akamukorera gahunda bikagenda neza ni ukuvuga ngo umukobwa namara gusaba imbabazi umusore bizakemuka nzabikora pe none se ko none se ntago twafata umukwe ngo tumuvuze ahandi hantu babikore ntibyashoboka ariko muga ko namuzitse ndenye kuza muga ahugiye kumbesha kubera ko no inkuru abantu ndumva ndacyaka ko bayabonye ku masaha y'umugoroba yacaracaye ahantu henshi cyane kandi nubundi byarangiye umukobwa ajyanwe kuvuzwa bivuze ngo aho abari umuvuze nta kintu biri gutanga ibishobora ntacho byatanga pe ntacho byatanga pe kereka sabyura musore imbabazi umusore akazi wanje akazi wanje ubwo rero nimba mbyumva neza washatse kumvikanisha kare yo muganga ufite imbaraga muri iki gihugu none ufite ubushobozi ku giti cyanjye nundi afite ubushobozi ku giti cye uriya mukobwa nagenda asaba uriya musore imbabazi amusubiza ibyo yamutwaye none uriya musore nsanjye kuko namukoreye biriya nabwo umukobwa asubire umukobwa muga nawe uri umugome ubu koko kwiba umuntu telefone y'ibihumbi bitarenze 300 ukamufungira igitsina koko muga byatewe n'icyifuzo cy'umusore wababaye yego umusore we namuvugishijeho uretse ko yavuze ko adashaka kujya mu itangazamakuru arambwira ati ngiye ikintu cyambabaje suko wenda yanyibyo telefone ati ikintu cyambabaje umukobwa twe twumvikanye namusohokanye namuguriye inzoga yanyweye nyama yariye mwishyura n'amafaranga twumvikanye ikintu cyambabaje kirenzeho rero nuko yaje kugirekaho kunyiba ati uwo ni umuco indaya muri rusange niryo jambo yakoresheje cyangwa se kwaga bicuruza ati ni umuco bose basanganywe rero namuhaye igihano kugira ngo nyine n'abandi babone icyitegererezo umuco wo kwiba ucike nkibaza muga abantu ntabwo bari buze kugufata nk'umuntu wenda wamuroze cyangwa se urumva nimba aramukoze ibintu nk'ibyo turaza gutandukanyiriza hehe ko uri muganga
numurozi ibyo bintu bibiri biraza gutandukanira hehe hariya nje ntabwo ndumurozi nje ndi muganga ahubwo nje yo umuntu akugiriye nabi ukaza ukangana ngufasha mu byo yakugiriyeho nabi bigakemuka niba yakwibye yende ishati yawe kakubwira ngo ishati yawe iri hariya niba se yakwibye inkweto yawe kakubwira ngo inkweto yawe iri hariya nayizane akayikuzanira iwawe mu rugo wicariye iwawe nanje nicariye iwanje oya se kandi ndakubwiza ukuri wowe ukakoresha uburyo bwa umuntu nese umuntu aha kanguhe rugero rufatika umuntu ashobora kwandikwa mu muhanda umuntu akanyiba telefone simumenye simenya ngo ninde unyibye uwo muntu azayinzanira gute kandi na gutamuzi njewe mfite ubushobozi bwo kuba uje ukambira uti umuntu yanyibye telefone yego ntuzi uwo ari we nanjye sinzi uwo ari we yego njewe uko nkora mu miti yanjye ndareba ngasanga umuntu wakubye telefone ari naka ukabona ikuzaniye wati ngiye telefone yawe cyane pe none se atayizanye atayizanye nta bushobozi naba mfite kandi ubwo bushobozi mbufite agomba kuyizana byanze bikunze aha ndumva ari ikintu kiza biraza kutuma nkwinjirira cyane kuko ndumva amakuru uri kumari n'abantu benshi bari bayakeneye ariko se nkibaza ntago se umuntu ashobora kunyiba iyo telefone ugasanga afite nawe ubundi bushobozi afite nk'izindi mbaraga urugero wenda tuvuge nk'umwana wawe agiye akiba umuntu uwo muntu akajya ku wundi muganga ese ubwo umwana we yabasha kumukurura ngo amuzane nk'ibyo uri kuvuga nti bishoboka umwana wanjye yagiye kwiba akambwira ko yibye ko yibye naka nta muganga wamushobora kumurinda kandi nje mpari ni ukuvuga ngo we ufite imbaraga zihambaye cyane pe aha hanyuma se muga reka wenda nago ndi bugutinze bambwiye ko ufite abantu benshi uri kwitaho nyine nasanze uhuza nuko ndanagushimira ko wanyemereye ukampakanya gatoya ariko mbabera nkubaze kano kantu ese watunyuriyemo wenda nk'umuzindi ndwara wabuvura cyangwa se mu bindi bibazo wabasha gufasha abantu muri indwara cyane cyane mvura nibandaho ni indwara zo mu buriri ku mugore n'umugabo yego nk'umugore utanezeza umugabo cyangwa se nk'umugabo kisogondi imwe akaba baye nk'inkoko ibyo nibyo cyane turwanya noneho n'igitsina niba ari gitoya cy'umugabo nabwo turabicyongera kikagira ingufu kikaba kigari mbese ubwo mucyongera gute se ariko nawe utangiye kumbesha ni ubuhanga dufite bwacu umugabo utiye kumbesha igitsina cy'umuntu muracyongera turacyongera pe ko numva se niba noneho nibuze niba abonana n'umugore ako kanya nabwo tukamuha nk'igihe cyo kugira ngo anezeze umugore we abonana n'umugore ako kanya ni ukuvuga kugira ngo mbese ako kanya abe nk'inkoko ubwo ni umugabo urangiza vuba yego yego noneho nabyo turabyongera cya kabiri n'umugore nawe utanezeza umugabo nabwo turabyongera ku gitsina cye mutamunezeza mu buhe buryo tumunezeza ku buryo hari umuti tumuha ahasigaye bakanezerwa umugabo eke aha hanyuma urambwiye uti umugabo tumuha umuhuti akomuganaga ibindi kubyizera ukuntu uhumuga ngo umusore cyangwa se umugabo ufite igitsina gitoya niko nabivuga akakugana w'umuha umuti kirakura cyangwa kiba kinini kikaba na kirekire yego uko yifuza kujyanga niko tubikora hanyuma se uwo muti wamuha yamaze kuwumara gisubira bwana ubuya ntibishoboka iyo mubwiye ngo uyu muti w'ubu uyu munsi gusa nibyo kugeza azavira mu mubiri ni ukuvuga ngo ubu abasore hano hanze ari buri iki kiganiro cyangwa se abagabo muri rusange bakugannye wabafasha kabisa ibitsina byabo bikangana ko babishaka mu buryo bubashimishije uko abishaka n'uko ashaka gutunga urugo rwe nabikora ari n'umudamu nabikora umudamu utanezereza umugabo ubwo si ngombwa ngo mvuge yose nk'umwana umudamu utanezereza umugabo utanezereza umugore ibyo yego hanyuma iyo ni kuri kote yerekeranye no mu gitanda hari ibindi se wabo basha kubafasha noneho bindi ibindi icyo nabafashaho nk'umuntu utanzi nuko namuha nimero yanjye ya telefone yego nangwa kuri WhatsApp akaja ndeba nkamuha nimero yanjye ya telefone ukeneye akansanga akuwa mugaye ndumva icyo kintu uvuze aricyo waduha nimero yawe ku buryo umuntu waba afite ibibazo nk'ibyo ngibyo yabasha kuguhamagara ukamufasha murakoze rwose cyane 07788631 yego 13 52 52 nitwa Rusineja Bosco yego aha ni nayo se iri kuri WhatsApp watubiye ko umuntu uri hanze ngakohereza amafoto kuri WhatsApp ngo ukamufasha iri kuri WhatsApp yego niyo bakwandikiraho niyo bagomba kumucakiraho aha
Naguciye mu ijambo ari murambwira ngo urwanya amarozi y'amoko yose sinzi nimba hari ikintu babidusobanuriraho mbere yuko dusoza ngo ukomeze n'izindi gahunda. Amarozi ndwanya menshi cyane amategano niba baguteze iwawe ibyo ndabikemura niba se ugenda nkabura uburozi bwo guhuhera umuntu hari umuntu uratambuka akagira guhuhera mu ntoke zawe n'umuntokeze yego yaguhuhera bakagufata ibyo byose ndabyamurura none ubutamikano bwo mukanwa nabwo byose ndabikora yego kandi mbikora rwose tari kumwe nawe eh uri njuraza ukambwira uti narahumanye nkagusuzuma nje nkakureba nje numva umuka wawe gusa akubwira ntaho bakuroze nanga barakuroze numuka wawe gusa nje numva eh akose muga mukanya tutaratanye ikiganiro urimo urantera story umbwira ngo ngushatse ngo wampa umuti nkahita mbona umukunzi umbwira kugira ni mitingo ifasha abantu kubona abakunzi umbabaririmenye ibanga ariko ni sinzi nimba ibyo kubona bibwira n'abantu muri rusange niba waragumiwe warabuze umukobwa wagukunda uzansange nje nkwere cyo umukobwa wumva ushaka umujyane nango se umukobwa wabuze umusore niba akundira umusore aza umukobwa azangane nimero yange nayitanze azangane nje mwere cyukundi yabona umusore ashaka none se muga ubu ntago ubwo bushobozo ushaka kubukoresha ukaba watunga abagore barengana 20 oya ntibishoboka kandi umugore wese ukeneye wamubona umugore wese nkeneye namubona ariko ntabwo muganga ibyo byifuza muganga ahubwo akiza abantu ntabwo yifuza kuryamana nabo hanyuma mugana ubuhe butumwa rero wageza ku rubyiruko n'abantu muri rusange mbere uko dusoza ikiganiro ukomeze n'izindi gahunda zawe ubutumwa nageza ku rubyiruko nuko kuba ukundanye n'umuntu kamwiba ari amakosa niba ukundanye n'umuntu ni mukundane ariko wimwiba none ikindi nageza ku rubyiruko ndagira ngo mbwire urubyiruko niba baragumiwe n'abasore nangwa se abasore baragumiwe n'abakobwa bazangane kuri WhatsApp kuyinomero ntanze ahasigaye nzabagira inama none se nk'ubu uyu mukobwa ubwo tugarukanye ubutaha wakemera none wenda yifuje kuza kugusaba imbabazi wakemera ko tugusanga hano n'umwe urumva bahara abantu tujye kwereka iki kiganiro bazifuza kumenya nimba umukobwa wacu yarakize cyangwa se byaragumye gutyo nyerere ku cyifuzo cyanjye nifuzaga ko twazagarukana nawe ubutaha noneho uka nyine tukereka abantu inisi yose muri rusange ko ikibazo cy'umukobwa gikemutse ibyo bintu wabitwemerera nabibemerera pe ariko hakaza nuru ya musore wanganye umusore se kadashaka kujya mutangaza makuru amusabye imbabazi se hari ikibazo nta kibazo nkuko ngo ubu ngubu umukoro duhaye nuko umukaga zasaba umusore imbabazi ubundi tukagarukana ikibazo kayikemura muri rusange rwose nta kibazo yego rero nimba ntakuniganya ijambo noneho ndumva twasoza ikiganiro gakomeza kwita ku barwayi ba ntaja mu muniganya ahubwo nuko nje kugira abaje kunyivuzaho nuko bankeneye ubundi nta kindi kibazo twagirana yego rero abakunzi bacu ikintu nababwira mutegereze ikiganiro cya kabiri kizakurikira iki tuzagerageza umukobwa tumuzane vuba bidatinze ntago bitwara iminsi ibiri tumuhuze na muganga kugira ngo ikibazo kigekemuke burundu n'uburibwe bwe burangire muga ndagushimiye rero ku mwanya waduhaye wigomwe penda gushimiye cyane murakoze nanjye ndabashimiye murakoze yego n'abakunzi bacu rero bamudukurikiranye muri rusange ndabashimiye cyane muri abantu b'ingenzi dusubire mu biganiro by'ubutaha imana ibarinde Uche mugiru. Yego namwe.